Ndabona ibintu bimeze neza. Noneho ko bijye kugenda. Wowe Nadia na Murenzi. Murajya mu bakiriye. Mwebwe musigaye. Muramaking ashura ko nta na kimwe. Cyabuze kuri table ziri hari. Turumvikana? Yego. Ntafite ikibazo. Bintu byose hano biri ku murongo. Bo, inama nirangira uze mu biro mbwire uko ibintu byifashe. Sawa? Sawa. Okay. Hari icyo ugiye kuvuga? Ufite n'ushaka kongeraho nk'abakozi dukora hano batubwiye ko tugomba guhindura imikorere tugakora neza tugashimisha abakiriya. Hari ibyo dushobora gukora ntihagire n'umuzongera kugaruka hano. Dukore rero nk'abikorera dukore neza. Murakoze n'icyo ushaka kongera. Muzi n'ikindi mwemuretse gato. Ani n-am amurat iranjes. Eco, n-am mers iranjira. Ce cu tânșul zână agarând cu baza neza. Am năcuit cu chatinga când ari bine biri, biri serie. Bă, niba bici uite rugana aici, am subie mukazi, mukaza cumgir. Ok, hai chiar umgir. Chiar jenze bici să cândi noi neora. Nashaka kukubaza ku bijyanye n'uriya mukobwa waherekeje. Se icyo kibazo wari wagize. Uriya mukobwa agomba gukora muri aka kabari mu gihe cyavuga cyane. Ndakubaza uriya mukobwa navuganye nawe ejo. Ndamuhakanira. Waribeshye rero. Waribeshye cyane kuko namaze kubibona yuko dukeneye umwana w'umukobwa umeze nk'uriya muri aka kabari kacu. Umukobwa ufite imiterere, umukobwa ufite inseko. Umukobwa useka ku buryo abasore basesagura inoti mu buryo batateganyije. Icyo kintu ntabwo ujya ubasha kukibona ko tugikeneye. None se wabashe kuvugana nawe mu buryo burambuye? Nta, byikize bigiye. Uriya mukobwa njye navuganye nawe. Ntabwo arengeje n'imyaka 17. Ibaze. None se boss, uriya mukobwa ni umwana. Ariko neza, arya umaze igihe kingana iki ukora muri aka kabari? Amezi ntagiye kuba 5. Ngahumbwira hari umuntu wakubaza indangamuntu yawe n'umunsi n'umwe n'ikindi kandi kigeretse ku kindi uriya mwana w'umukobwa afite igihagararo cy'abantu bakuru nta muntu n'umwe uzabikeka ibintu bitakwiye nko gukura umutima rwose ibyo nabyo birimo pe none se so wongeze manager uracyariwe ariko n'ubundi none se no kubera icyo ufata imyanzuro utabanje no kungisha inama ngo wumve icyo mbitekereza ariko neza nawe ntukarengere ubu koko ikintu cyose ngiye gukora ngenza nkubwire ngo ngiye gukora iki n'incahango nciye aha nigira gutya ngo ngize gutya ahundi ubujya bibuka ko ari giye nyiraka kabari cyangwa urabyirengagiza ibintu byose bibera muri aka kabari ibikorerwamo ibisohoka ibyinjira biri mu nshingano zanjye ibyo bintu urabizi cyane agubiza ahubwo kuva ku munsi w'ejo Belize azatangira gukora hano kaga nacyo ntacyo bitwaye bitwaye ikizi ibyo bintu bijyanye n'imyaka imikurire n'ibiki n'ibiki ikizaba cyose nzakiringera hanyumva neza subira mu kazi kawe kandi humeka rwose nta kibazo Yeah.
burya sha. Ko mumbonye se gukina mukabihagarika. Niko neza, umwana se murigana? Turigana tuyayaye kukageze. Kukageze? Hari iryo agasantere? Eko sha. Iryo agasantere uriho kwandisha? Kwa Filipo. Kwa Filipo? Niko sene. Niko arahari cyangwa yagiye? Yagiye ku isoko. Hanyuma ngira kureba twabiswe hariya ku muhanda uzimanira mugenzi wawe apfo cyangwa akira ki genda ugure nyinshi zibahaza hanyuma oya genda wenyine mutagomera mu nzira yihute yasihute genda ubange icyo undi mwana ataye ikosha uturuho kwa Filipo harya eze kuko ufite ubwoba oya ntabwo mfite nta kibazo ntugire ikibazo ese niko neza nakubwiye ngo iki ariko urandebera ra ntabwo mubwiye ngo neza Nu, uramungu ashaka amafaranga yo kugura ibintu bamaze gukoresha bategura bife. Ndaje nyamuhe. Okay. Nako nadi. Uva mubwire genda urebe urufunguzo uyafata uyamumere. Ubwo se bose asanzwe nadi. Ko ari byo mvuze winesha umutwe. Okay. Nu ca ieri când am cunoscut la Biafo, a cunoscut la Insta Cavazotu. Cavazotu? Și anine, am bani bazan, mi-a curat ma franga, ca anine, a scot curuga na murugo, ca ieri curcio gatromo, ca ucagaruca ma frangu ia curai. Ushaka gutuma mfata ino bag yuzuye imyenda nkagisubiza hari ahantu sibyo oya mbishoboye niba nyine bikubabaje nta kibazo kabisa ntabwo nongera nyato ariko ntabwo ntari nta kibazo ushaka kumenya ahantu nkura amafaranga nyine ahantu usa amafaranga atari ni he ahantu hanze hose ni huzuye abagabo bafite amafaranga yo gupfa ubusa yo kuri bwato hari ikindi kintu ushaka kumenya Nese kukanura urakanaguzwa ibiki? Si we mukanya ruri muri aterura imyenda ufata ibintu byose ushaka wisetsa wishimye usimbuka. He? Umva giri bwishyurwa iki? Si amafaranga? So? Shaya mishe amafaranga. Amafaranga ibiki? Beneruza amafaranga ikora ko yose asa. He? Ntitaye kuhantu ava cyangwa uko byagenda uko ariko kose. Mfite iduka ritajya rihomba jada wumvise ntutungurwe mu kanya rwose jana isuka ahangaha ok
Abashitsi ntacyo kunywa bafite. Ante, none se ndagenda mu bashitsi nambaye gutya. Wabyutse ubyambara utabizi ko twakira abashitsi. Ante cyakora. Mfite agaka nzu muri bag. Mukandi ngambara. Mwese murahita munagirayo. Tugiye kwakira abashitsi n'abantu biburaye ntabwo ibyo ngibyo babyitaho ngo wamba. Tugende, tugende, karabe intoki. Ante. Tugende, karabe intoki giraho. I'm really sweating, auntie. Kwa jirangu sana kwa mwonya, uriri nga jizi. Auntie, mkira kwa namba ineza. Vamurayo manjwe, tuje kwa achira abashitsi. Ijambili, auntie, di mge rjonyi ne kwa namba ineza. Namba ineza. Tuje kwa achira abashitsi. Aturu mwana mwuri. Nubwo Patrick akomeje kubivuga ntitumwumve neza be kuri amushinga yavuze niwe cyane cyane ko hano abantu benshi bigeze gukora intanga ntabo ariko wenda nta kubawutse ndetse nta guce mu ijambo aha nta kibazo nanyi nifuza ko icyo ari cyo cyose cyashobora kugira ngo mbe nateze igihugu cyanjye imbere cyiza cyane rwose cyo ni cyo kabisa ubushobozi bwanjye ya
Uyu muriro nawo kumva DJ ni muziki yawe ufitemo muri mu muziki ndayifitemo ye muziki nayo se sama foda mana none se izi foda zose ni zizengurutse Ha, muziki ufite. You so outdated. Ufite se nate. Bashaka. Bayije ibintu byabaye akavuyo. Birize yagiye atanga ibintu kubicura bitabye n'ubu turi mu gihugu. Kuki? Muri umuryango cy'amafaranga ngayo. Ntabwo ntarangiza kubara neza ariko tumaze kugira amafaranga 80. Mana yanjye. 80 cyane rwose. Yesu. Nese umukobwa ari he? Iye muziki zingandebera. Reba nk'indirimbo imaze like 3 years number 3 years man indirimbo ni yakera man yewe sundi ndukumva imiziki muri vision tugezemo wowe uramukobwa ntago umuzi umva ejo yatutse umukiriya turumirwa please barumubwiye what is this hano habaye iki ko mwateje akavuye Elise, mano ca gira fu. Acum doza cum ești unut cu ei, arăcază omar. Vana cu gen go, cu DJ fe, cu toți zeos. Un bawabe și agavan haraz. Cum cum? Uta cazi ca o cază cu teșu mut cu ei, unde mă duc mă cazi că dă din zevit. Mă îmbarizi. Eh? Nuko no bahaba koga. Ubu ni mbango ha isomo ikakubera ibindi. Wari mayizo. Babuze iki? Acicaka. Komuko. Iminsi ibiri gusa. Iminsi ibiri maze hano tangiye guteza akavuyo kangana ndakwisabye. Ndakwisabye. Beli. Ndagira ngo nkwibutse kuri kuvugana na manager wawe. Nginde. Manager wanje njewe. Sorry kometi mama, manager wanje. Manager wanje. Mbogeye sister. Namuntu wambwiye kuri manager hano. Urumva? Umuntu nkura ha amategeko numwe gusa, ni boss wenyine. Urumva? Ahubwo nkuzaniye ka kantu ukunda urakanywera hasi kanze manuka hari ku isegonda rimwe ati ntako anti ubu ni umugore umumbuye wo cyane ari ngukumbuza anti
Ariko wambaye neza misho. Ariko rero njya nyuzaho. Nambara nk'inkumi. Oya n'ukuri birana kubereye rwose. Urakoze ante. Kandi rero n'ubundi uri inkumi. Ati nicaye mu rugo. Ndi njyenyine onera yagiye. Irunguri ranyica ndavuga kanjye kwishyura anti wanjye ndamukumbuye. Nagukumbuye n'ukuri. Mishu. Cyakora turabizi ko najya mbeshya. Uranzi nago njya kubeshya. Cyo. Yanjye byose bihora bimeze gutya ku murongo. Anti bose nje wari kintu nifuzo. Nyeneye nyine cyane ngwino ngubwire. Ndashaka ikintu cyose cyose gishoboka gishobora kumpuza na Patrick. Yaba nimero na kibazo. Aho atuye na kibazo. Patrick se Patrick se noye. Anti kujeje sha Patrick Patrick kandi baba ndi bo kwa papa twa turi kwakira hariya. Wa ndi nanakoze ndagabura ndateka ubanza atarana bibunye. Ariko mwoka byaramwe. Nimwe musikeye mwiteritira abahungu. Anti waretse kunserereza. Usibye ko nta n'inomero zengira. Hazo nzi. Anti anti anti. Wajye umenya gukora umuti wowe ngawe. Basi zibaze papa Ornella. Papa Ornella. Mujye imbere ngo mpi nomero z'uriya musore. Beswa ma baga wifashe. Anti. Habyo natinyuka. Ako anti. Nibyo kabisa. Patrick. Umusaza n'umukecuru baraye bagiye. Eh bari bagiye nka musaza bazijoro. Okay. Ese kutazanye bya n'ibyo byo kuryamira. Oya nabaherekeje cyane saba cyane. Naho ubundi kira gitekerezo wari ufite. Vraiment nakubwira ngo ntucike intege. Ntucike intege ni ibintu bikenewe cyane muri no societe yacu. Nzi ko ari ikintu bizabyara kandi cyiza cyane imbere. Oya ni nabyo namwe mugomba kumfasha nkare nareba ko ibyanyu byanjye bigomba kugera kure kandi iki ni buri bya inzozi zanjye nahoze nifuza kuza gukorera mu Rwanda nkakora imishinga yanjye kuko guhera kera nahoraga nifuza kuzaza mu Rwanda nkagira ikintu makorera kizima ubwo rero Imana ishimwe ko igiye ko oya turahari nta kugira ikibazo rwose kandi ibintu byo gushyigikira ko dukeneye amaraso mashya yese muri domaine zose dukeneye amaraso mashya kandi noneho burabumenye mujya guhaha hanze n'ibiki byose fato gatoya burabwenye mwahashyiri burayi n'ahandi hose mwa mugomba kubuzana mukabuzana hano tukavubyaza umusaruro oya nibyo let's get to oh it's okay allo oui oya nta kibazo mbwira nta kibazo okay so ihangane gato ndacyahuze nk'umu minota nk'icumi yamubwira abihanganye gatoya nge n'imisozo ndakuyamagarira sawa okay merci ya iyi ni famiye yanjye mfite famiye nziza merci uri ya madamu uramuzi ya madamu uramuzi uriya mukobwa ukurikiraho hepfo yitwa Ornella okay umukobwa wanjye mukuru okay na uri ukurikira wambaye ingofero yiga South Africa okay ya azi ntanga gake cyane uri umuhungu we okay ni igihugu cyanjye cyitwa Jato oya uyu ni umugisha kabisa cyane cyane Ornella se yubura mu cyegihugu Ornella abi nanga afite akazi mu ndege aba yagiye agarutse twese twabonye kuza urabuze ukuntu baba bagenda saa munani z'ijoro saa cyenda ugiye gucya iki fata umwanzuro ukagomba kujya kwibana baribana binanga nta kibazo okay mse Patrick kuki ari wibanzeho cyane Patrick eh kuki ari wibanzeho cyane oya it's okay I'm a fighter I dream gwanirejo hanje nkomeza intambwe ndahabona ejo sikera ejo sikera ejo sikera ejo sikera
akazuba kazarasa ikizere kirahari ejo umujyi uzaza nigurukire ibuka zanjye ziwari ufite ukiri muto birajya ashoboka wazigera akira ukuboko tugeraneyo buryo zose kera twigendere tugere ibicuba.